Ijambo mu buzima. Muga, ndagushimiye cyane. Ntabwo nari nzi yuko ushobora kunyakira bigeze aha ngaha ukangarura icyizere cyo kuba nakira. Ubundi numvaga nta cyizere nifitiye cyo kuba nakira nkongera nkagarura ubuzima bwiza. None se Muga, ko wampaye imiti ukantegeka no kujyanywa amazi uko bikwiye, wambwira ukuntu ayo mazi najya nyanywa n'akamaro kayo. Muganga yaramushubije ati, nize yuko inama twakubwiye ugomba kuzikurikiza uko bikwiye kandi ugafata imiti neza, ukajya unywa amazi neza uko bikwiye, ukayanywera igihe kandi ukayanywa mbere y'isaha n'igice nibura mbere y'uko ufata ifunguro, yaba mu gitondo, saa sita ndetse no ku mugoroba. Ibyo nibyo bizagufasha. Ikindi, amazi ya mu gitondo niyo meza kurusha ayandi. Mu gihe uzaba ukibyuka nta kintu na kimwe urashyira mu kanwa, ukanywa amazi nibura ibirahure bitatu cyangwa bibiri, ayo mazi azagufasha, azatuma umubiri wawe ukora neza, amavunane ashire maze akugirire akamaro gakomeye. Ayo mazi niyo meza. Ikindi nakubwira, ugomba gukurikiza inama hawe n'abaganga ndetse ukabungabunga n'amazi, kuko amazi meza ni ubuzima bwiza. Urabizi neza ko amazi mu buzima bwa muntu bwa buri munsi ayifashisha ahantu henshi ahakenewe, cyane cyane mu guteka, mu kugira isuku. Sibye kuyanywa, 75% by'ubuzima bwa muntu bigizwe n'amazi. Niyo mpamvu rero mw'iyi si amazi afite umumaro munini. Hari amazi tubona azanywa n'isoko, hari n'imigezi ndetse n'ibiyaga n'inyanja. Ibyo byose tuba tugomba kubibungabunga. Amazi ni ikintu gikomeye kuko gifite umumaro ukomeye cyane cyane mu buzima bwa muntu bwa buri munsi, haba ku kiremwa cyose Imana yaremye ku isi. Icyo cyose gikenera amazi. Iyo mpamvu rero iyo utekereje ukareba ubu no kugeza igihe cyose, amazi uba ugomba kuyafata nk'ikinyobwa cya mbere mu binyobwa bibaho ku isi ya rure. Muganga yabwiye umurwayi, sindakeka yuko inama nkubwiye kandi ibyo nkubwiye ugomba gukora byumvishe. Nizeye yuko nawe ugiye gushyiraho akamu. Umurwayi aramubwira, turakoze cyane, ntabwo nakekaga yuko amazi afite uruhare rukomeye mu buzima bwa muntu, ariko kuko mbimenye, urakoze, ngiye kugenda nkurikize inama umbwiye. Nizeye yuko zizamfasha kandi nzagira ubuzima bwiza. Umurwayi aritahira. Amazi rero ni inkingi ya mwamba mu buzima bwa muntu. Twe abatuye isi dukunda kubivuga neza ngo amazi meza, ubuzima bwiza. Amazi ni ubuzima. Ibyo byose tuba tuvuga ari uko tubona uruhare amazi afite. Isibye no kuba wayanywa, uretse ko ari byo by'ingenzi bizagufasha kugira ubuzima bwiza, amazi afite umumaro akora ukomeye bisaba yuko ugomba kuyabungabunga. Niyo mpamvu amazi tuyifashisha mu buzima bwacu bwa buri munsi, mu bikorwa dukora, kuva umuntu abayeho ku isi ya rurema kugeza avuye ku iyi si, ubwo tuvuga ngo umuntu yapfuye, amazi abakenera. Aho uri hose rero nawe bungabunga amazi kandi wirinde ibikorwa bijya kwangiza amazi. Koresha amazi neza mu buzima bwawe bwa buri munsi, kandi amazi wibuke yuko afatiye runini abatuye isi. Kugira ngo wumve neza umumaro amazi atumariye ku isi ya rurema, ibaze nawe aka kanya amazi acitse ku isi. Ndakeka yuko n'ubuzima bwa muntu bwahita buhagarara, kuko nta kintu na kimwe cyakongera gukorwa n'amazi aba, kuko amazi niyo adufasha mu buzima bwa buri munsi. Amazi rero ndakeka yuko nawe ubizi neza yuko ari ingenzi mu buzima. Ndabizi hari ibikorwa byinshi ukora wibwira yuko nta ngaruka bishobora kugira ubuzima bwa benshi, cyane cyane ku batuye isi, ugasanga urimo kwangiza amazi, ukagenda umena imyanda aho ubonye. Ujye wibuka yuko urimo guhima abandi nawe utiretse, kuko ya mazi nagenda akandura ejo ugakenera amazi ugakoresha andi yanduye, azakugiraho ingaruka mu buzima bwawe. Turabizi neza ko ibiza byinshi biterwa n'imvura, iyo mvura ari itanga amazi. Ayo mazi rero aturuka ku mvura, tuzi ko yishakira inzira. Mu gihe uri mu bikorwa byo kubaka ibikorwa byinshi dukora abatuye isi, ibuka gusigira inzira amazi, kuko ayo mazi niyo azatemba agende agere mu migezi, agere mu biyaga, ariyo azavamo ayo tunywa bazaba babanje gutunganya. Isi nimuzunguruka nk'uko izunguruka, ni nako ayo mazi dukoresha azunguruka. Umwanya wawe wafataga ujya mu bintu byinshi bitagufitiye umumaro, aka kanya wufate wumve yuko amazi ari agaciro ku buzima bwawe, kandi aramutse abuze wahura n'ibibazo dukomeye. Ntiwirengagize bya bindi bimwe na bimwe wakoraga wumvaga yuko byajyaho bikangiza amazi, ahubwo sigasira amazi maze uyabungabunge, bityo tubungabunge n'ibidukikije. Mwari muri kumwe na Habinshuti Jacques, mukomeze kudukurikira kuri YouTube channel, mukora subscribe kugira ngo nidushyireho ijambo mu buzima muhite muribona. Ntiwibagirwe kujya ahandi kwa comment ngo
wandike comment utubwire ijambo tuzakora ku butaha. Imana ikomeze ubarinde katuzasubira ubutaha.